Inshuti ze, abamuyobotse bose. Iryo sezerano rya Yezu ni umuhoza, umuvugizi, imbaraga, urumuri. Uyu munsi wa Pentekosti nagira ngo nibutse ko ari wo usoza igihe cya Pasika cyagiye kinyuramo indi minsi mikuru itandukanye itwinjiza kandi igashimangira iyobera rya Pasika. Rero buri wese yakagombye kwibaza ngo: ese Pasika, iminsi mikuru ya Pasika twari tumazemo iminsi 50 yuzuye none, isigiye iki mu buzima bwanjye bwa gikristo? Yezu? Aho si ukugera muri Pasika ugatambuka ukumva yuko byose birangiye, yari Pasika nyine twarayihimbaje, ariko si gusigiye iki mu buzima bwa gikristo? Hari agatambwe wateye mu kwemera kwawe? Icyo kibazo buri wese yakagombye kukibaza muri Kibaya cy'Amahoro, akareba koko niba yamahoro ya Yezu yakiriye. Bavandimwe, umunsi wa Pentekosti ntabwo ari abakristu bawuhimbye, wahozeho mu minsi mikuru y'Abayahudi. Mu gihe Abayahudi bibukaga impano ikomeye y'amategeko baronkeye ku musozi wa Sinayi nyuma y'iminsi 50 basohotse mu mva y'ubucakara bw'Abanyamisiri, abakristu bo bahimbaza bakanayizihiza igabwa rya Roho Mutagatifu. Kandi mu gihe abakurambere bacu bizihizaga itegeko ryaharazwe ku mabuye, abakristu bo bizihiza itegeko ryanditswe mu mitima yabo, arizo mbuto za Roho Mutagatifu. Ndagira ngo imbuto, nifashishije Pawulo intumwa mu ibaruwa yandikiye Abanyagalati, umutwe wa 5, umurongo wa 22, buri wese arebe niba koko uwo mutima wawe ugiharazemo izo mbuto za Roho Mutagatifu. Ese ufite urwo rubuto rw'ibyishimo, urubuto rw'amahoro, kwihangana, ubugwaneza, ubuntu, ubudahemuka, imico myiza, kumenya kwifata, ndetse n'imbuto nziza zitandukanye Roho Mutagatifu agenda aduha? Ngiryo itegeko ryakagombye kuba riharaze mu mutima w'umukristo. Tuzi neza ko Roho Mutagatifu ari umugabyi w'ingabire zitandukanye, ariko akaba umwe. Roho Mutagatifu umuntu yayigereranya n'amashanyarazi. Menya ariyo mpamvu yaje mu kimenyetso cy'umuriro. Nashatse rero kuyigereranya n'amashanyarazi. Nk'uko amashanyarazi aba ari amwe, ariko yakwinjira mu itara rikamurika, yajya muri za mikoro, mikoro zikarangurura, yajya muri firigo igakonjesha, ndetse n'ibindi. Na Roho Mutagatifu rero ni umwe, ariko atanga ingabire zitandukanye. Ni Roho w'urukundo utuma tubona Imana maze tukaba indahemuka.